Amasengesho asoza umunsi ku mugoroba ubanziriza iminsi mikuru ikomeye. Uyu munsi ku itariki ya 14 Kanama. Mana, ngwino umfashe, Nyagasani, banguka untabare. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Indirimbo. Umbumbe amaso, Nyagasani, nongere mbone ibyiza byawe muri uyu mwanya amanywa yimukira ijoro. Urumuri rwawe niruboneshe mu ijoro, umucyo w'akataraboneka. Dore umutuzo impande zose, ureyura igihunga cy'ukwemera, kuko numva rwose muri njyewe ijambo ryawe ryirangira. Kugeza ejo mu museke wa kare, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Ingabire yawe irampagije, niyo yonyine nishingikirije. Zaburi ya kane, ishimwe ryo ku mugoroba. Inyikirizo. Uhoraho, dusakazeho umucyo wawe. Igihe ntabaje, jya unsubiza, Mana indenganura, mu magorwa ni wowe unkura ahaga. Gira ibambe wumve isengesho ryanjye. Mwa bantu mwe, muzahereza he kunangira imitima? Mukunda ibitagira shinge kandi mukararurwa n'ibinyoma. Mumenye ko Uhoraho yatonesheje umuyoboke we, iyo ntakiye Uhoraho aranyumva. Nimuhinde umushyitsi mureke gucumura, aho muryamye nimwibaze maze muceceke. Mujye mutura ibitambo ku buryo bukwiye kandi mwiringire Uhoraho. Hari benshi bajya bavuga ngo: "Ninde uzaduha guhirwa?" Uhoraho, dusakaze umucyo ugukomokaho. Wanshyize mu mutima ibyishimo biruta iby'igihe bari bakize ku ngano no kuri divayi. Kubera ko wankungahaje nkabo, ndaryama ngasinzira, kuko wowe wenyine, Uhoraho, ungumisha mu mudendezo. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, uko bisanzwe iteka, ubaho n'ubu n'iteka ryose. Amina. Uhoraho, dusakazeho umucyo ugukomokaho. Zaburi 133, umugisha w'ijoro. Inyikirizo. Nimukeshe amajoro musingiza Uhoraho. Cyo nimusingize Uhoraho mwese abagaragu b'Uhoraho, bahora mu ngoro y'Uhoraho, mu bikari by'inzu y'Imana yacu. Nimukeshe amajoro mwerekeje amaboko ku ngoro ntagatifu, maze musingize Uhoraho. Uhoraho naguhere umugisha kuri Siyoni, we waremye ijuru n'isi. Ubaho Imana Data nta Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nimukeshe amajoro musingiza Uhoraho. Ijambo ry'Imana. Ivugurura amategeko, umutwe wa gatandatu, umurongo wa kane kugeza ku wa karindwi. Isirayeli, tega amatwi: Uhoraho Imana yacu ni we Nyagasani wenyine. Urakunda Uhoraho Imana yawe n'umutima wawe wose, n'amagara yawe yose, n'imbaraga zawe zose. Amategeko nguhaye uyu munsi araguhore ku mutima. Uzayatoze abana bawe, uzayababwira igihe wicaye iwawe n'igihe ugenda mu nzira, igihe uryamye n'igihe ubyutse. Nyagasani, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Uri Imana idahemuka, ukomeza isezerano ryawe. Nyagasani, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Wubahe Imana Data nta Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Igisingizo cya Simewoni. Udukize, Nyagasani, igihe turi maso, uturinde igihe dusinziriye, tube maso hamwe na Kristo. kandi turuhukire mu mahoro. Nyagasani, noneho sezerera umugaragu wawe mu mahoro nk'uko wabivuze, kuko amaso yanjye yabonye agakiza kawe wageneye imiryango yose. Niwe rumuri ruboneshereza abanyamahanga, akaba n'ikuzo ry'umuryango wawe Isirayeli. Wowe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Udukize Nyagasani igihe turi maso, uturinde igihe dusinziriye, tube maso hamwe na Kristo kandi turuhukire mu mahoro. Dusabe. Mana ihoraho, wumvishe isengesho rya Kristo wawe Umukiza. Mana ihoraho, wumvise isengesho rya Kristo wawe umukiza urupfu, ntutume imitima yacu ihungabana, uturengere mu ijoro ryacu, udusenderezemo ibyishimo byawe, maze tutegereze mu mutuzo no mu mahoro ko urumuri rw'izuka ruturasiraho. Tubigusabye ku bwa Yezu Kristo Umwami wacu. Amina. Nyagasani naduhe umugisha, aduhe ijoro rituje, adukomeze mu mahoro. Amen. Uri isugi, uri imanzi, uri umuziranenge, uri mwiza we Mariya, we wagizwe irembo ribengerana ry'ijuru. Yewe mubyeyi w'ikuzo Kristo akunda cyane, akira akaririmbo k'icyubahiro n'ibisingizo. Icyaduha ngo umutima n'umubiri byacu bibe biziranenge nabyo, nicyo ururimi n'umutima wacu ugukunda bigusabye ubu ngubu. Dore ihirwe ryo kuzahora tukubwira uturirimbo twiza iteka ryose, we mugwaneza, we mwamikazi, we wenyine Mariya wagumirije ku bisugi. Amina.